Imana iragaye umugore wabisengeye akajya mu butayu. Imana abahanuza ati ati urugo rwiza umugabo mwiza w'icyitegereza, urugo rwiza umugabo mwiza urya amafiriti kuva kwa mbere kugera ku cyumweru, ibisorori byiza bitandatu, abagabo bakunda indyo nziza kandi ntabwo ari ibintu byinshi, ahubwo igisorori kirenze kimwe, kandi mujye mugitegura kuko ni ingirakamaro, sibyo? Hanyuma ikindi cya kabiri, niwarangiza akakubwira ati mvuye mu kazi ariko wateguye ku meza gacyayi nibyo, ariko nje ngusonzeye, nje ngufitiye icyaka, urumva? Kandi umva nta bintu byinshi, aje gufitiye icyaka nyine, aje gusonzeye. Kumubwira ngo uvuye mu yibiri mu yitatu urananiwe, ubundi bajya bavuga ngo bavuga butumwa nitwubaka ngo barabeshye, kire kutara rusengeye, kire kutara rubonye uvunitse, reka abantu babaye bate. Kandi igihuza umuryango ni inzara yo mu buriri, burya n'abagore baba bazifite. Umugore ikibi cye ntavuga, ategereza ko bamubwira. Abagabo nabo bafite ubwenge, geta ariko uyu mugore nazanye udashobora kwibwiriza, ndabigenza ute? Umugore agasigara avuga ati ariko Mana, uyu mugabo kagiye nta kintu amariye koko, uyu mugabo ko nta kintu ambwiye. Kandi n'umugabo byari bimurimo, ahubwo yavuze ati reka mbanze ndebe capacité intellectuelle y'uyu mugore. Yarasomye, afite licence, bachelor's na doctorat arayifite, ariko kugira ibyo udashobora kubaka urugo indani, igihuza umuryango. Umugabo umubabara akawushira n'umugore. Reka nkubwire, iyo umaze kurangiza igihuza umuryango, umugabo akubwira n'icyo atakubwiye ku cyumweru. Umuntu abura ibitotsi bugacya akakohereza amafaranga, suko bataye amakandi ntawe mba nayasabye, nabikubwira nkuko nabibwira undi wese. Kuyo mvuga ngiye Mutesi pasiteri nkakubwira ngo ufite ikibazo iki niki, ntaba nsebeje Imana nkorera. Ifite ububasha bwo kugukora mu mufuka, ikagukora ku mutima bugacya ukambwira ngo nimero y'iranga muntu ni iyihe, nimero yo kuri mobile money yawe ni iyihe. Rwose Uwiteka arabishoboye kandi ajya binkorera. Bakunzi b'iyobokamana TV turabasuhuje cyane mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi mutumenyereye ko tuzana abakozi b'Imana batandukanye tukaganira ku bintu bitandukanye, cyane cyane intego zacu nta zindi abari gukora ivugabutumwa, kubaka umuryango nyarwanda, ndetse n'ibindi bintu byiza byose nyine umuntu abakeneye kugira ngo atere imbere mu buryo bw'umwuka ndetse no mu mubiri. Niyo mpamvu mubona turi kumwe n'ababyeyi Imana yagiriye neza, ibahagakiza ku buntu, maze irangije irabarobanura cyangwa irabatoranya, bagabira umurimo mwiza wo kuyikorera. Ngira ngo ni ibintu bishimishije. Mwari bande, mwari bene ndubundi bo gutoranywa n'Imana ngo muyikorere. Ibyo byose ni imbabazi z'Imana. Wow, tubaze tugiye cyubahiro. Uku tuyaye cyubahiro nako tubasuhuje mu izina rya Yesu, muherereye hose muri diaspora. Ari Iyobokamana TV, ari aba bavuga butumwa bafite abakunzi benshi bagenda babakurikira, ari ku migabane itandukanye nyirubwo handi iri muri diaspora navugaga, n'ubundi muri Amerika, muri Australia, muri Europe, hose ho muherereye hose, mwumve yuko tubasuhuje. Ndetse no mu Rwanda, mu mujyi wa Kigali, mu ntara zitandukanye, amajyepfo n'amajyaruguru, iburengerazuba n'iburasirazuba, no mu gihugu cy'i Burundi, mutwereka yuko mwumva ururimi tuvuga mukadukurikira. Mwese n'ukuri Imana ikomeze ihire imirimo y'amaboko yanyu, ari abakunda Mukaribiya, abakunda Pastor Mutesi, mwese nimukomere cyane kandi Imana ibakomeze. Muraho se, murakomeye? Turashima Imana. Ikaze n'ubundi kuyobokamana TV. Asante sana. Nubwo mumaze kuba ikimenywa na bose, yuvuze ngo ikimenywa na bose, ni umuntu uzwi n'abantu benshi. Urumva kuyobokamana TV biragoye ko hari umuntu uri buze gusanga wenda mw'iki kiganiro muri bashyashya, kuko ni abantu babakurikira. Cyoko zaro waba wakoze subscribe ejo hashize, akaba wenda yaza kureba iki kiganiro, akaba ari gutuma mukomeza n'ubundi mutangira mutwibwira kugira ngo bamenye ngo ni bande tugiye kuganira. Ndavuga batabazi. Turahera ahangaha. Nitwa Pastor Mutesi Marie Aime, umubyeyi, abana babiri, tubatse, umukristo mu itorero rya Maranatha Mission. Okay. Ni Mukaribiya Pasikazi, umubyeyi, ndubatse, umutwaro umwe n'abana bane muri ADPR. Okay. Ni byiza cyane rero. Mwabyumvishe, ni Pastor Mutesi na Mukaribiya nibo tuzanye, tubahurije hamwe. Ngira ngo musanzwe muziranye ubwo mwese mukora ivuga butumwa cyangwa muhuriye ahangaha wenda n'ubwa mbere.
nabwo mwangurira kuko naba mbahuje. oya ubusanzwe Pasiteri Mutesi turaziranye turamenyerana ariko twaramenyanye ariko ntitumenyerana. Okay. Kuko nagira ikintu muvugaho uyu mubyeyi twamenyanye ku itariki 29 z'ukwezi kwa gatandatu 2013 turi Gisenyi mu masengesho y'iminsi 3 turimo turavuga Imana. Ari bwo inge nari mfite agenda nari nyiri umukobwa ari bwo Imana yamubwiye yuko imuhaye inkoni y'ubushumba inamwita izina bita Dawidi. Irari mwita bita Dawidi. Irangije mabanga byose ko mukaride yamenya ayashize hanze iramubwira ngo imuhanye ne misiyo y'ubutumwa. Namubwira ko imuhaye isoko abantu barajya baza bakavoma. Rero icyo ngicyo ndakivuga kuko nkizi kandi yabibwiwe n'umuntu atarazi nawe kuko nanjye yarambonye uwo munsi. Mu minsi ishize niho meruka kumubona aje kuyoboka Imana ariko niyumvamo katariho. Ubwo ndikomereza yinjiye nanjye sohoka. Nyuma yaho rero hari umuntu wamubwiye ati ariko Mukaribi uramwibuka? Ati naramubonye ati uwo mugore atambuka nanjye ninjira. Mu by'ukuri ntabwo nakururaga isura ko ari yashize imyaka 7 yose. Rero iby'Imana ivuga iranabisohoza. Yarabikoze kabisa. Urabona ko ari umugore usa neza. Ibyo wabyibuka ahubwo azangurire kuko naramwibukije amakuru. Ariko se ubwo yaba yarayibagiwe ra? Ntago hari ibintu byinshi yambwiye ntibukaga urumva. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo bajye bandika. Burya ibintu wanditse ntago byibagirwa, niyo wabyibagiwe urabyiyibutsa. Ariko ibyo washyize mu mutwe ibihe n'iminsi bishobora kubisiba ukabyibagirwa. Nyine mba numva byarandenze. 2013 twari mu masengesho y'iminsi 3 turi Gisenyi turi gusenga Imana kandi ndabizi neza ko icyo gihe twari tubabaye. Twari turushya ahubwo bivuga twari tubabaye twari turushye. Ndabyibukana nifite umwana mutoya wonka kabisa mutoya umuhungu nyine mbabaye ukuntu mfite ntemba mu mutima. Imana imbwira ibintu n'impamvu ntabishyize ku mutima kuko yumvaga ko bitazashoboka. Ibyo nagiye gushaka sibyo yambwiraga. None se wowe ugiye kubwira Imana ngo byibuze ncira inzira ngo inkoni y'ubushumba. Inkoni abana ntibayirya, inkoni ntigira gute ngo Dawidi ngo kirango ijambo ngo uzaba isoko. Mu by'ukuri ibyo Imana yambwiraga sibyo nari nagiye kumva. Nge numvaga nshaka ko intambwe itene ndaje vuba ndekugaburira ndakwambitse nkoze ibintu byose. Kuko nari mfite agahinda mfite n'intambara zinkomereye nta epfo nta ruguru inzira zose zifunze. Ariko ejo bundi naravuze umuntu yarambwira ati ariko ujye umumenya ntago mwibuka turibuka umukobwa twasenga none se niwe. Ndamuhamagara ndarira aranyibutsa ibintu byose we yaranabyanditse byose ikaye ibintu byose Imana yatubwiye turi muri ayo masengesho yarabyanditse. Arabimbwira nyine mbwira Imana ni pardon. Cya gihe numvaga hari indirimbo numvishe korari imwe iririmbira avuga ngo igihe kimwe ngo najyaga nibaza ngo amagambo menshi wambwiye ngo akantangaza ngo natekereza ibyo uvuga ngo nanareba ukomeze ngo nkabona bitazaba ngo none urabikoze ngo ndabibonye ngo usohoje ibyo wavuze nubwo ngewe nta kiranutse. Nukuri ndabishimira Imana ntabwo Imana yambeshye nubwo nari ndi mu gihe nta byiringiro. Ariko nundi wese unyumva ibintu byose Imana ikubwira ubyakire. Ntabwo ari ibyawe kumenya aho bizaturuka, icyawe no kwizera ko ibivuze izabikora. Ni byiza cyane bakunze Iyobokamana TV bene ahangaha cyangwa bene aka kantu kaba kari mu isomo rikomeye cyane yuko umuhamagaro w'Imana ukunda kutubwira ijambo rivuga ngo iyo Imana yifuza kuzakoresha umuntu ibintu bikomeye ibanze kumunyuza mu bintu bikomeye ikamukomeza maze izo mbaraga imuhaye zikazatuma abasha gukomeza abandi. Ubuhamya nk'ubu ngubu twasenganye mu gihe iki n'iki Imana ivuga ibi twihebye twiganyiriye ariko noneho ubu mukamuri kubivuga byarasohoye. Ubuhamya bwa Pasiteri bufite ibihamya. Wowe urahamya ngo nje bamubwira inkoni y'ubushumba nari imari bamubwira ko Imana izamwuzuza ibintu by'amagambo y'ubwenge yo kujya abwira abantu. Nibyarimo mw'iyi minsi rero ubu ngubu
ngira ngo uri kugenda ubona ko ibintu Imana yavuze oya byasohoye. ndamukurikirana Wow. Imana ishimwe cyane. warakoze nuko Ni ukuri pe. numvaga ntazantu nzongera kumubona ese ko twaherukanaga icyo gihe tugahita tuburana. Ya, Imana ishimwe cyane nanjye biranshimishije kubona narinzi ko mbahuje gutyo none burya amateka yari cyane kuko umuntu mwamaranye iminsi 3 ku karago ni ikintu gikomeye cyane. Wow, ni byiza cyane. Uyu munsi mbahamagara ngo tuganire, hari bimwe mu bibazo abantu baba bagenda babaza nkavuga ati nzazana abakozi b'Imana tubiganire. Ndashaka yuko tuganira ku nzara 3 ngo ziba mu ngo. Nge ntabwo mbizi, umuntu yabimbwiye gutyo, ariko nabona nzabahamagara ababyeyi b'abakozi b'Imana tuganire. Inzara 3 ziba mu ngo ni ibiki? Murabitubwiraho iki? Murafasha abantu b'Imana gute? Ibintu byose dukora nuko hari abantu babona Iyobokamana TV cyangwa bakabona umuntu ari pasteri bakabumva ngo ntango hari ibintu ngo atavuga, kandi nyamara ntabivuge, nyamara bikenewe n'abakristo babikeneye, n'ingo z'abakristo zibikeneye kuko nazo n'ingo nk'izindi. Munsobanurire rero mumbwire ku nzara 3. Ngiki kiganiro nshaka ko dukorana, muransobanurira inzara 3 ziba mu ngo ni izihe, kugira ngo banze umenye inzara 3 ziba mu ngo. Ahubwo banze unamenye ngo izo nzara zituruka ku nda zingahe. ako nako mvuga nyine twatangiye nyine kuko ntabwo habaho inzara idafite aho ituruka. Ntabwo iva mu kirere, nta nubwo iva mu muyaga, ifite aho ituruka. Umuntu ubusanzwe agira inda 2. Yego. Hari inda y'ibiryo n'indi ihuza umugabo n'umugore. Yego. Hakabaho n'inzara 3. Inzara y'umwuka ari ushobora kugira ikakuyobora mu murongo wo kwakira ubugingo cyangwa se agakiza. Inzara ya 2 ni y'ibiryo. Ibi turya mu gitondo kuwa mbere tubwira Imana ngo dushakire ibidutunga bya buri munsi. Inzara ya 3 numva ni inzara y'umwihariko. Iyi nzara y'umwihariko yinjira ahantu ku bantu bubatse. Yego. Ku bantu Imana yemereye kuba umugabo n'umugore. Yego. Murakoze cyane. Okay. Noneho ubwo ari 3 rero reka duhere kuri pasteri. Nawe uri umuvuga butumwa, ariko pasteri ngira ngo niwe uri buze kutwinjiza neza adusobanurira inzara y'umwuka. Noneho sasa rero ubwo nyine ni inzara ni ari ubwo arabidusobanurira bitubwireho. Pastor, inzara y'umwuka ishobora kuba mu rugo ni gute, biterwa n'iki, iza gute, ikora gute? Nibyo mukomeza musobanurira abakurikiye kino kiganiro ku Iyobokamana TV. Urakoze cyane Joe. Nkunda kubivuga ko ku bintu bijyanye no kubaka k'urukundo rwabuze hagati y'abantu babiri hinjira ibintu byinshi cyane. Yego. Iyo nzara rero nayo ishobora kwinjirira kuri icyo ngicyo. Iyo abantu bakundanye bashyira hamwe, yaba mu buryo bw'umwuka ndetse n'ubw'umubiri. Rero iyo abantu batashyize hamwe, Satani ashobora kubinjirira akabiba n'ibyo bari bafite, ndetse akababuza no kugera ku byo bagombaga kuzageraho, kuko abantu bashyize hamwe bagera ku bintu byinshi kurutuma. Inzara y'umwuka rero hari ibintu byinshi bishobora gutuma iyo nzara yinjira. Icya mbere, kuba nta cyizere kikiri hagati y'umuntu n'undi, batakizerana. Iyo abantu batizerana, umwe areba hirya undi akareba hino, buri wese agakora ibye n'undi agakora ibye. Ni ukuvuga ngo rero kwa kundi bahurizaga hamwe basenga amasengesho yo gusengera imishinga runaka, akazi, ibyo bazakora, birangira yaracitsemo kabiri. Umwe areba ahangaha undi areba hariya. Noneho kwa kundi Imana yajyaga ibasura nkije gusura umuntu umwe ari w'umugore n'umugabo, ugasanga presence y'Imana irabuze hagati y'abo bantu uko ari babiri. Noneho ya majwi y'Imana bajyaga yumva bakayabura, bya biryo by'umwuka bajyaga barya bakabibura, kubera ko Imana ibazi nk'umuntu umwe, none babaye babiri, sibyo? Inzara rero y'umwuka igatangira kwinjira hagati y'abashakanye. Iyo urukundo rutakiri hagati y'abantu bashakanye, byanga bikunda inzara y'umwuka irinjira. Kuko kugira ngo abantu babe buzuye umwuka wera, just ubundi kugira ngo tuvuge ko hari umwuka wera, nuko hagomba kuba hari ibintu 3 birangwa n'umwuka. Hagomba kuba hari imirimo y'umwuka wera, hagomba kuba hari imbuto z'umwuka wera, hari n'impano z'umwuka wera. Ibyo bintu uko ari 3 byose bikorera aho ngaho mu rugo. Rero iyo umwuka atagihari, imirimo y'umwuka irabura,
imbuto z'umwuka zirabura n'impano z'umwuka zirabura. Ugasanga rero inzara irinjiye, ibintu byose byakorwaga n'umwuka wera cyangwa bashobozwaga n'umwuka wera ntibakibishobora kubera ko umwuka wera yigendeye. Urabyumva? Mbese bafite ukuntu bamwirukanye, yaba umugore cyangwa umugabo. Kandi ni ukuvuga ngo ahantu umwuka avuye haza undi mwuka, hahita haza kamere. Kamere ikaganza urugo kuruta ikaba nkuru cyane mu rugo kuruta ko umwuka wera yaba ahari. Ugasanga rero hari n'ibindi bintu bijya biba, ugasanga umugabo afashe Bibiliya agiye gusengera ibunaka, umugore agiye gusengera ibunaka, ntibavugana, ntawe uvugana n'undi, buri wese ari muri ngo Imana yanjye, Imana yanjye. Nyamara Imana bayisize mu rugo. Hahandi mu rugo Imana yubatse niho igicumbi cy'Imana kiri, ariko kubera ko hateye umwuka nyine wo kubatandukanya, buri wese ari gusenga Imana ye. Noneho ugasanga n'amasengesho bari gusenga nayo guhangana. Imana izakwereka, uzabibona, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ugasanga mbese inzara yarateye y'umwuka, n'uwibwira ko ari gusenga ntabwo wamenya niba ari Imana ari gusenga, harimo ikintu kimeze nk'ihangana mu buryo bw'amasengesho. Inzara y'umwuka rero mu rugo iraba iyo urukundo rutagihari, iyo kwizerana kutagihari. Haba ibintu byinshi cyane bitera inzara. Hari n'utuntu twinshi abantu bashingiraho tukazana inzara y'umwuka, kugendana gusengana n'umudamu wenda mu madini amwe n'amwe y'abantu batura ibyaha, umugabo akaba yavuga ati Imana imbabare iki n'iki nakoze, yamara kukivuga kubera ko abagore ari inzabya zoroshye, twe turoroha cyane nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, ugasanga umugore akigendeyeho, kongera kwizera umugabo birabuze, ibintu byose biranze, n'aya masengesho ntibongere kuyasubiranamo. Iyo nanone hahandi ajya gusengera, umugabo yamenye ko umugore ahafite inshoreke cyangwa n'ibindi bintu bituma badasubira gusengana. Inzara y'umwuka iterwa n'ibintu byinshi cyane byinshi byarenga na 20 bishobora gutuma umugore n'umugabo batagihuje kugira ngo basengane. Kandi ubwo nyine iyo haje inzara y'umwuka, na za zindi zose Mukaribi yavuze nazo zirinjira. Kuko abantu batagihuje, batagisengana, ubutunzi bikubiraho, uburyo yahagarira igihe baba atakihaha, uburyo bashyiraga hamwe ntibashyira hamwe, ugasanga urugo rurahombye n'ibiki byose. Ariko nyirizina ubundi urugo rushingiye ku Mana, kuko Imana niyo yaremye urugo, Imana niyo yaremye umugore n'umugabo. Ibintu byose rero iyo uburyo bw'ubumana bw'urugo bwavuye mu rugo, burya hinjira ibindi bintu byinshi cyane. Rero inzara y'umwuka ibaho ndetse cyane. Nkaba nsaba nyine abashakanye banyumva ko mwakongera mugahuriza hamwe bya bitabo by'indirimbo, Bibiliya mukabigarura, mugasoma ijambo ry'Imana, mukasabana imbabazi uko mwagize icyapfa n'undi, mbese mugafunga defense ahantu hose Satani yakwinjirira kugira ngo asenye urugo, kugira ngo yiharire umutima w'umugore cyangwa w'umugabo. Buriya iyo dusomye biriya neza, dusanga umunsi igishuko cyinjiraga hagati y'umugore n'umugabo, umwe yari ahari wenyine, ntago umugabo yari ahari, hari umugore. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu ari wenyine mu buryo bw'umwuka, atari kumwe n'uwo bashakanye mu buryo bw'umwuka, badakundanye, badakoze uruziga nk'uko ino mpeta imeze, iyi ngiyi alliance, ukure bidatandukana, hari ikindi kintu cyinjira, ubwo umwe aba yagiye ukwe n'undi yagiye ukwe. Kandi iyo cyinjiriye umwe n'undi yinjirira undi, ugasanga urugo rurangabaye kubera icyo kintu. Nkaba rero nsaba umugabo nk'umutware w'urugo kugira ngo abashe kurwanira urugo rwe, nkaba nsaba umugore nka nyina w'ibifite imibiri byose, utanga ubugingo mu rugo, nawe kugira ngo abashe kurwanira urugo, kugira ngo dufunge umuryango wose iyo nzara yakwinjiriramo. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Okay, undaza kukugarukaho, wavuze ngo inzara y'umwuka ishobora guterwa, hari impamvu nyinshi zishobora kubitera, ariko ntiwazivuga, uvuze nkeya. Ndaza kukugarukaho n'ubundi dukomeza tuvuga ku mpamvu zibitera, ariko mbere yo kukugarukaho reka njye kuba kwa Mukaribiya sasa rero, noneho nawe musabe adusobanurire ziriya nzara yavuze. Hari inzara yo mu buryo busanzwe, iyo mu yindi isanzwe nyine birumvikana, kubura ibyo kurya mu rugo, byongera ngo ntabwo ari bubitindeho cyane kuko ni ibintu byumvikana, ahubwo arajya kuri ya nzara yindi sasa cyane rero ya yindi y'abashakanye. Inzara ishobora kuza mu rugo gute, umugore ahari n'umugabo ahari, kandi nyine numva baba bahari, nyine uradusobanurira tu. Urakoze. Ndabanza mvuge ku nzara y'umubiri usanzwe. Yego. Ubusanzwe urabizi ko mu muryango
umwana hari ibyo akenera. yego hanyuma ibyo umwana akenera by'ibiryo ibiduhaha mu isoko n'umugore arabikenera n'umugabo akabikenera. ariko burya hari ikintu kigendera ku kintu bita amasaha. umuntu ashobora kuza iwawe yakubwiye ko ashonje, iyo asanze utateguye ameza akubwira ko ashonje, ati ndashonje, kandi iminota ugiye gutegura ariya meza ishobora kuba myinshi kubera ko ashonje, agahita araba cyo bita kuraba ko bimeze. ariko ufite gato umuramiza wagakwiye kugira gute kuramira umuntu. ahangaha Imana igaye iki abantu? Imana igaye abantu bagira abashyitsi bafite ibyo kurya mu rugo ntibabakire. umushyitsi akabageza iwawe ashonje kubera akazi yuko iwawe birahari, hari ibiryo, cyangwa se umukene akazi iwawe yikenereye ibyo kurya. burya iyo uramutse ubimwimye ujya Imana ibikubonaho nk'iki nk'icyaha. mbwira abantu mu muryango bimana ibiryo ko bagomba gupfukama bakihana. niba utazi umubabaro w'inzara, niba utarigeze wimana ugira inzara, uzimana ibiryo. ariko niba inzara yarakuriye uzavuga ati nubwo amasaha yo gucana imbabura yashize, nubwo nta gazi ihari, ndemera ncana imbabura uyu muntu umufungurire. kandi nubona umushyitsi aje iwawe tekereze ko ari n'Imana ije, kuko aje afite inzara. ubanza uvuga ati ariko uyu muntu kubera iki aje muri rugo? icyambere umurusha ubushobozi, icya kabiri iwawe urya ifiriti, iwe ntayihari. hashobora no kuba afite inzara y'ifiriti cyangwa y'inyama, kavuga ati ndajya kwa Pasiteri Mutesi, ndabizi n'umubyeyi mwiza, iyi nzara ya saa sita irashira ngeze. akazi nutibwiriza. burya abantu badafite umwuka wera rero barakwiye kumusaba, kuko iyo ufite umwuka wera ukurura bwa buzima wari urimo, ukareba umuntu ugusuye uwo ari we. iyo aje iwawe menya ko afite ikibazo cy'inzara. kandi abantu bose ntabwo bavuga ngo nkanjye ashobora kujyaho kubera ko ari inshuti yanjye, nkavuga ati Pastor rwose ndashonje, iwanjye siniriwe nteka ndarira hano. Pasiteri ati mukaribiye hari avoka n'ikijumba, ni nta kibazo. ikintu cyose utanganye umutima mwiza, iyo umuntu ashonje ashira inzara. mbwira abantu badakunda gutanga ko Imana bayibabaje. ibyo biryo rero nibisohora mw'urwo rugo ikabijyana kwa Pastor Mutesi, abitanga abifite atanabifite, abantu ntibazagira ishyari. ujya hari abantu Imana yadashyeho ihereza kwa runaka. yadashye kuri stock. koma hari abantu Imana yadashyeho. ikindi cya kabiri, babyeyi mwirinde Imana itazadaha. hari abantu Imana yohereje abajura kubera ko kwa Pastor Mutesi ari byinshi biriyo, atagishaka kubiha abakene bashonje. urumva Imana iravuga ati nta yindi trike mfite. barangaye gato uriya mufuka w'umuceri bazawusohora mu nzu, kandi abajura nibawusohora bazawugurisha make. wa wundi wanze kugaburira azashira inzara. hari abantu Imana yakoreye ibi, azawugura make. azawugura make. iwibye kwa Pastor Mutesi wabyimanye. ntabwo Imana yabura inzira yo kugira ngo ikemurire umuntu ikibazo inzara. nigeze ngira iyerekwa ry'urugo rw'abakirisitu bafasha abantu basonje, rugoswe n'abamarayika. urwo rugo urumva ko rufite abesikoti, kandi urwo rugo rw'abantu babiri urumva ko harimo umuntu ushobora guha presence Imana. ubundi ntihakabura umuntu uha karibu Imana mu rugo, kubera yuko Imana izaho ikibazo kiri. niba iwawe hari inzara mwese mudakijijwe muzapfa, mutanapfa muzajya kwiba, kandi nimujya kwiba bazabafata. kubera iki? inzara. si inzara ariko urugo rugirira neza abantu b'Imana bashonje, bazi agaciro k'inzara. uru rugo rurinzwe n'abamarayika. niyo mpamvu ujya ubona bavuga ngo kwa runaka bameze neza, ngo bafitanye amahoro, ntibamenye aho amahoro ava. urwo rugo nujya mu mwuka
uzasanga rugoswe n'abamarayika. Ariko wenda utararenga aho ndakibabaza mwembi kurya Imana ihebena abantu imihamagaro wenda kavuga ati Pastor Mutesi afite umuhamagaro w'ivugabutumwa ufite umuhamagaro w'ivugabutumwa buriya nta babyeyi wenda Imana iba yarahaye umuhamagaro wo kuzimanira abashyitsi kuba abanyempuhwe cyangwa ibyo birareba ababyeyi muri rusange icyo waba ukora cyose n'umuhamagaro wari wose waba urimo uwo nuwo muhuriyeho nk'ababyeyi muratsobanurira wenda gatoya. Tukira aho ngaho hari ikintu bita umuhamagaro. Uhamagariwe gukora iki? Tabita yahamagariwe kudodera abapfakazi imyenda wenda n'ibindi bibiri itatubwiye. Mutesi ashobora guhamagarirwa kuvuga ubutumwa akaba ari cyo kiri up hejuru y'ibindi, ariko hari udushami gufasha abakene, kugaburira abashonje, gusura abarwayi kwa muganga n'ibindi akaba nabyo abikora. Ariko ikiri hejuru igikavaringa byose ari ukuvuga ubutumwa. Siko bimeze kandi ibyo byose bikorana n'umwuka wera. Hakaba hari n'umuntu ufite umuhamagaro wo kugaburira abantu, akavana akajya sehashika, akajya gusura abarwayi, akajya indera, akajya kwambika y'abantu, ari umuhamagaro. Ibyo nabyo ni impano, utagira ngo ni ibintu utoragura aho ngaho. Kandi uwo muntu nawe bujya bafite agakiza gashorewe n'umwuka wera n'imbuto zako n'impano z'umwuka wera. Rero niyo mpamvu umuntu wese agira umuhamagaro. Ni kimwe niyo umuntu ari umufundi agomba kubyinjiramo kuko n'umuhamagaro. Ni kimwe ni nk'ubu wowe umuhamagaro n'uwe uramutse ubivanze nyene wagira isheke. Rero niyo mpamvu buri muntu agira umuhamagaro. No kwakira abashyitsi rero n'umuhamagaro umuhamagaro rwose. Pastor niko abyumva cyangwa hari cyarenzaho? N'ubumuntu. N'ubumuntu. Kwakira abashyitsi n'ubumuntu. Okay. Urakomeza ni wowe wari ugifite ijambo? Pastor ibyo avuze nabyo nibyo, ariko ubumuntu budafite umuhamagaro ushobora kubyigana bitewe nuko pastor abikora, kubera ko n'umuhamagaro, kubera ko udafite ishurirwa ko ari umuhamagaro, wowe ukabyigana abantu bakavuga ko ari ubumuntu, ariko igihe kikagera ubumuntu bugendana n'umuhamagaro. Yego, birumvikana kuko burya byose biruzuzanya. Yego, murakoze cyane. Noneho rero warukomeje wari mudusobanurira inzara nyine isanzwe. Wenda taravuga hari akantu gato nshaka kumwunganiraho. Warutubajije uti se kwakira abashyitsi ni bya buri wese cyangwa n'umuhamagaro? Yego. Buriya hari umuhamagaro, habamo habamo imico, habamo impano. Umuhamagaro ni ikintu kimwe umuntu wese avukana, ariko impano ni igikoresho cyo mu muhamagaro. Noneho rero numva ngewe kwakira abashyitsi nta nubwo twabivuga wenda mu muhamagaro ni ikintu kigari cyane dukoze. Hako ni ubumuntu, ni umuco, sibyo? Kwakira abashyitsi ni umuco. Ejo umuntu atazanga kwakira abashyitsi ngo ntiyabihamagariwe. Niba urugo rugomba kugendwa, ni na ngombwa ko twakira n'abashyitsi. Ikindi ntago ari iby'abagore gusa, ni n'iby'abagabo, ni n'iby'abana no kwitoza abana. Impamvu wenda abantu bavuga ko ari iby'abagore, niyo mpamvu bavuga ngo urugo rurimo umugore mubi ngo ntirugendwa. Urumva wagiye mu rugo n'urugero umugore akakureba nabi ukabona ntako. Impamvu nuko burya urugo ari umugore. Burya umugore urugo ni umugore, ni mpamvu kunavuga ngo kurusha urugo kurusha umugore akurusha urugo. Ariko so ubundi buriya ntabwo ari ukudeviye ikiganiro. Icyo nshaka kuvuga umugore niwe mutima w'urugo, niwe umenya isabuniri, sorori, ishuka, ibintu byose burya ntago ari iby'abagabo. Ni ukuvuga ngo umugore ni nawe umenya uko agomba kwakira abashyitsi, uko bari burare, uko ari bubarebe, ijisho ryiza ari bubarebe. Ni ukuvuga ngo rero burya umugabo ashobora kuba mubi mu rugo, urugo rukagendwa nta kibazo kubera umugore ari mwiza, ariko umugore ari mubi urugo rushobora kutagendwa kubera ko umuntu utanga karibu mu rugo ni umugore. Urabyumva rero? Kwakira rero abashyitsi ni ikintu cy'umuntu wese ufite umuryango ahagarariye. Numva n'ubumuntu, kuba ufite ubumuntu, kuba ntago bisaba ubukristo. Ubaye utari n'umukristo wakwakira n'abashyitsi. Abakristo mvuga ni abantu bakiriye Yesu umwami n'umukiza. Ntago abantu bose ari abakristo, hari n'abayisilamu, hari n'abandi kandi bakira abashyitsi. Kwakira abashyitsi ni umuco, ahubwo numva twahuza umuco n'ubukristo, umuco n'agakiza tubihuje
kwakira abashyitsi ntabwo bisaba kuba nabyita umuhamagaro cyokora wenda biri mu mico ijyanye y'abanyamuhamagaro wenda hako ni umuco w'umuntu wese ko agomba kwakira abashyitsi akandi narenze wenda ku ruhare rw'umugore ijambo ry'Imana mu migani riravuga ngo umugore ugira ubuntu ahorana icyubahiro ni ijambo rigari nkuriya hari igisuzuguriro gishobora kukuvaho kubera ubuntu byonyine kuba ugira ubuntu Imana ikaguha icyubahiro rero abagore nabasaba kugira ubuntu ubundi umugore ngo Eva ngo ryasobanuraga ngo ni nyina wifite imibiri byose umugore ni umuntu ukomeye ku isi namusabaga ko hari hose yagira ubuntu azateza isi kugira icyubahiro iri umunyacyubahiro n'umugabo barakigira n'abana bawe barakigira kwakira abashyitsi ni umuco reka tugaruke noneho kwa Mukaribiya twatumaze kuvuga inzara ebyiri Pastor Mutesi yadusobanura inzara y'umwuka Mukaribiya yararimo dusobanurira inzara y'ubusanzwe yuko ababyeyi cyangwa abantu bose bakwiye kugira ubumuntu bakajya bagaburira abandi bakabitaho noneho rero tujye kuri ya nzara yindi wavuze sasa ya gatatu isigaye noneho yo urayitubwira iki bimeze gute ni gute yatera urugo ikarusenya cyangwa igatuma nyine urugo rugera ku ndundo cyangwa rugira ingorane nyinshi murakoze iyi nzara ntabwo ari ibintu nicaye ngo nshakishe mu bwenge kuko ibintu byose bigira aho bituruka kandi nk'umunyamasengesho cyangwa se nk'umuvugabutumwa uvuga ubutumwa adasenga avuga ibyo yishakiye cyangwa se umuntu wese udasenga nk'uko urabona n'urugero iyo bateguye ameza bagashyiraho ibiryo biriya biryo biba byatetswe siko bimeze kandi haba hari ababitetse ni kimwe n'umunyamasengesho ameze nk'umuntu urimo guteka ibiryo kandi bizaribwa bihiye nkunda kubabwira ko iminsi yose iyo mvuye mu mwiherero mba mvuye gufata amabwiriza y'akazi ntabwo mpfa kuza nk'abantu bose kugira ngo ntabwo ari ugupfa kwirukanka kuko ugomba gufata amabwiriza y'akazi zarebe namwe abanyamakuru iyo mwagiye mu nama hari ababahagarariye ubu se nk'amabwiriza y'aka kazi kivuga ubutumwa mukora naya yewe data we uko umurimo ugomba gukobwa uko ugomba kuwitwararikamo ingingo z'ingenzi zivuga butumwa ugomba kuba uzifite ese mama indangagaciro nayo igomba kuba ihari siko bimeze ngeraho na kirazira siko kirazira kuvuga itavuze kirazira kuvuga itavuze kirazira imwe Pastor ni yeyini kirazira kwishakamo umuhamagaro utawufite cyangwa kwigana imihamagaro y'abandi kirazira kugira aho ujya kuvuga ubutumwa utasenze za kirazira ni nyinshi ni ukuri ni nyinshi na Pastor yabona nyinshi nawe kirazira guca ku ruhande kandi Imana iri muri ligne droite kubusanya n'Imana kirazira kubusanya n'Imana kirazira ufite ibihamya n'umurongo ngenderwaho kirazira kugabanya cyangwa se wongera kirazira no kubwira abantu ibyo utakora kirazira kubwira abantu ibyo utakora uko niko kuri ariko pasiteri akiri aho ngaho hari ijambo rya twatuze muri Timoteyo wa mbere 5:24 havuga gute haravuga ngo ibyaha by'abantu bamwe bigaragara hakiri kare bikabakururira mu rubanza iby'abantu bangahe bamwe bigaragara hakiri kare bikabakururira he mu rubanza hanyuma naho iby'abandi iby'abaki abandi bizagaragara hanyuma bamwe n'abandi ibya bamwe bigaragara hakiri kare bikabakurura mu rubanza ujya mu rubanza ugiye umuntu aje kukubwira ibyaha yakoze ukamubwira Imana ikubabarira ukamuhugura ujya biba birangiye ariko hari n'utakubwira akabibika icyo bita vie prive ubuzima bw'ibanga
hepfo baravuze ngo uko niko n'imirimo myiza igaragara hakiri kare ndetse n'itagaragara nayo ntishobora guhishwa iteka. Urabyumva? yego Rero ni ukuvuga ngo muri ubu buzima bw'ibanga nk'uko pasita abivuze ngo kirazira kuvuga ibyo udakora. None wagize ngo niba se babivuga renza yera iki? Umunyarwanda yavuze ngo renza we yera ibijumba. Barabivuga ata. Hari abantu bavuga ibyo badashobora gukora. Ikindi kandi ngo nyine bakoze kirazira barenze kirazira kuri kandi kirazira ni kirazira kandi ni ukuri koreza abantu umusaraba. niba udashobora kurya iyo ndyo wiyigaburira abandi. yego Ibyo biryo watetse utari burya reka kwiriga ubiha abandi. Iki nacyo ni icyaha Imana izakubitira abantu benshi. kubitaho Data wa twese ibafashe nta mikino ifite. Nibafata. Noneho iy'iki gihe irakaze. Iy'iki gihe irakaze. Niba umuntu aje kukubwira ngo ko ndushye nawe urushye wikorosa ngo ni ukuri runaka mubwira ati burya nanjye ndarushye ntacyo ushobora kukumarira. ariko mbo wenda ntabwo ndeviye ikiganiro ndagaruka kwiyo ngingo uriho ariko ari kuntu abavuga butumwa yo turi kuganira muvuga akantu kakanyibutsa kandi muvuga iki. Hari abantu baba niba ari ukurekereza juste birirwa bikorera ibyo bishakiye bigira nabi bikorera ibyaha barindiriye gusa ngo icyabo ngo ari ukwirirwaho bahamagara ngo abavuga butumwa ubwo ari bamwebwe ngo mubasengere. Ugasanga umuntu nta busabane agirana n'Imana, ni umupagani w'ibyaha hafi ya byose by'amoko menshi, ariko ugasanga Mana we n'ukuri ni mu nsengere bimeze gutya. Mbese ugasanga abeshejweho n'amasengesho yirirwa asabiriza. Buriya abo bantu bo nube butumwa mwabampera ndakuzaho uragisubiza bwa kabiri. Ndabanza pastor musabe antangira ubutumwa ku bantu bakora gutyo. Ntago ndabyumva neza. Icyo mvuze ni ba bantu ugasanga umuntu nkanje n'urugero sinshobora gufata n'umunsi rumwe wo kwisengera, sinshobora kugira intimba yo kwihererana n'Imana, sinshobora unirirwa nigira nabi nkora amafuti nkaba ndi umunyabyaha uri aho ngaho, ariko nkaba ndi umwe nabwo mu bantu badomine guhamagara abakozi b'Imana basa nk'abisaba inkunga y'amasengesho. Pastor rwose nsengera bimeze gutya na gutya byaje, kandi wowe ukaba rwose umutima wawe uhabanye n'imikorere y'Imana kubera nyine ibyo ukora bitandukanye nayo. Abo bantu ntabwo bakuye ubutumwa buriya bw'umwihariko. Buriya umuntu udafite ubusabane n'Imana n'amasengesho asabiriza wenda ku bantu batandukanye, buriya Imana ubundi irayumva ko ikaba yamusubiza buriya. Joe ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana ni data wa twese. Yes, ndabyumva. Twese rero harimo nabo ngabo. Ndabyemera rwose. Ruhande rumwe ndabumva imbaraga zabo zingana. Kandi ntabwo naca iteka ku muntu ugihumeka. Kwa kundi ahangara kuvuga ati pastor nsengera, birashoboka ko azavamo umuntu Imana yifuza. Sibyo? Yego. Umwuka wera ni udusengera. Hano ubwo shitani yakubwira ngo hamagara mutesa gusengera, kuba gihangara kuvuga ngo mute nsengera, nuko hari imbaraga z'Imana zikimuriho. Imana ntiramuvanaho amaboko. Imana rero ni data wa twese. Twinjiye mu buryo bw'abantu basenga n'uburyo bw'imisengere yabo, hari ukuntu ushobora guhita nishyira imbere ukagira ngo ngiye ni data, abandi ni muramu wabo cyangwa ni nyina wabo, ni mama, abandi ni mukasi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kuko Imana ari data wa twese. Ijambo data wa twese ni ijambo rigari. Iyo umubyeyi afite abana, amenya umwana wumva, akamenya utumva, akamenya uwigize ikirara, akamenya usambana, akamenya unywa inzoga mu nkwara umujyi, ariko bose aba bafite nk'abana be. Nukuvuga ngo umubyeyi we icyo ni ukugoragoza, akagoragoza. Ijambo riri muri Yesaya ngira ngo Yeremiya rivuga ngo igituma Imana yihangana no kugira ngo dukiranuke. Nabasaba yuko bashyiramo agatege bakagirira umwanya Imana, kuko hari igihe Pastor Mutesi nawe atazitaba, wa undi ahamagara hari igihe nawe atazitaba, nawe ahubwo afite ibyo abari gusengera. Umwenda warahera rero watatabutsemo kabiri kugira umuntu wese yigerereye. Ikindi nta muntu Imana yanga kwakira, uko yaba ameze kose hajya apfuka amabwira Imana ati Imana. Kandi nanone ikindi yumva imbaraga ntazihari kuba yahamagara. Ubundi hari abantu abakozi b'Imana ni abantu
n'abantu ndavuga bagira gutera aba represent Imana mu isi sibyo buriya uyu murimo urakomeye cyane kuba umuntu ahagarariye Imana kavuga ngo umuntu aherutse kumura ku mutima arambwira ngo arashaka ngo kuntuma ku Mana arashaka gutura Imana hari Imana imuha umugisha ati ndashaka gukorera ikintu Imana ariko binyujije kuri wowe ni ijambo rikomeye urumva abakozi b'Imana n'abantu bahagarariye Imana urumva kuba rero wa muntu yaguhamagara icyambere aremera ikimenyetso cyo kwemera intege nke icya kabiri ni ikimenyetso cyo kwemera guhinduka icya gatatu ni ikimenyetso cyo kwemera yuko yatsinzwe arashaka umuntu ushobora kumufasha guhura n'Imana ntabwo nabaca intege nubwo ntabishima ako ndashimira n'Imana ko bagibasha guhamagara ubwo wa wundi noneho utanahamagara utanavuga niwe navuga ko bigoye cyane ariko ukibasha kuvuga ngo mu nsengero ni ukuri wenda azavayo sinzi nkunda kurwaza cyane mbona umuntu wese yahinduka niyo niko nabivuga nanone kuba mbivuze gutyo bakunda kunsereza ngo sigaye mfite umwuka w'abashumba ngo bashumba ngo baranoneka ngo nibatoneka musigaye naraduko n'umwuka w'abashumba nyine ubwo urumva hano hari umushumba akaba n'umuvuga reka twumve nawe icyo abivuga ntabwo nzi ko agiye kubivuga Imana imuha umugisha ya Pastor Mutesi Imana imuha umugisha yavuze mu ngendo ya gishumba nibyo umuvugabutumwa avuga ubutumwa umushumba agasigara yomora ariko ubutumwa bwatambutse niyo mpamvu yikireka ngo umpereho nkubitira abana kugira ngo oya nanjye ndimukunda abantu ariko iyo umwana umureze bajeyi ashobora gukura nabi akazaviramo nyine ikirumbo ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo ku munyembaraga nziyerekana nk'umunyembaraga yego kugoramye nzamuzira nk'ikigoryi ku kigoryi nziyerekana ku kigoryi nziyerekana nk'ugoramye rero mu by'ukuri tudaciye uruhande rw'ijambo uko Yeremiya yahanuye siko Yesaya yahanuye sinako bari abahanuzi bato ba Obadiya abandi bahanuye ariko misa nibuka ijambo rimwe cyo muri Yeremiya 4:2 nibyo Yeremiya ngo abantu bagiye kumugisha inama baramubwira ngo twari benshi tumeze neza ngo ariko turasigaye turi bake watwemerera nkuko nyene bahamagara twese baduhamagara watwemerera kajya kutubariza Imana yaba ari ikiza cyangwa ikibi ikizaza kudutumaho cyose tuzacyemera ariko natwe tumenye uko tukwiye kumererwa Yeremiya kubita iminsi 10 ari mu masengesho we nabo bajya bagusaba amasengesho urayabaha ukanabazanira message Imana ibahaye ariko iyo bidahuye n'icyo umutima wabo ushaka ntabwo birya Imana ikubwiye kubabwira babihagararamo ariyo mpamvu Yeremiya yagarutse aravuga ngo mwantumye kuyibabwirira none ngarutse mbabwira nimuguma muri iki gihugu niho nzabashoreshereza imizi ariko ntabwo ariko babikoze mbese mu rundi ruhande rumwe Yeremiya yakomeje kugirana ubusabane n'Imana ariko abandi bagisigaye basibira mu by'ukuri nk'uko Pastor abivuze ubushize meruka hano nari mfite ijambo rifite intego ivuga ngo vumbi kuoraho sibyo vumbika uwo waraho kuko umuvumbi ubaye mwinshi kandi muri uwo muvumbi nibwo Imana inyuzemo rero iyi Imana itambutse ntabwo ubona igihe cyo guhamagara Pastor Mutesi kandi nta nubwo ubona igihe cyo guhamagara Mukaribiye ahubwo wowe ubwawe urimaramariza cyo bita kwimaramariza ikindi shatse kubivuga hose ndahafata umubyeyi nabwo kandi udafashe umwana akaboko ngamurandate mvuze umwana simvuze umuntu ukuze ngamurandate ngageri yaje ni ikibazo hari abana babaye imfubyi kandi ababyeyi bahari ugasanga umuntu mu nzira y'agakiza uwo nyene wahamagaye uba mu byaha akeneye nk'inzira y'agakiza ahamagaye pasi none kuwa mbere ahamagaye Pastor Mutesi kuwa kabiri ahamagaye
Joel kwa gatatu, kwa gatanu ahamagaye n'undi nk'abatanu. Icyo nacyo bakita icyo bita parasitism, sibyo? Parasitism, abantu baparazita. Nzatungwa nayo Mutesi asenze, ntungwa nayo Joel asenze, ntungwa nayo Mukaribi yasenze. Abo nabo siko barambira Imana, ariko babihomberamo. yo guhomba gusa, cyo bita kudindira, cyo bita no gusibira, siko bimeze. Harega hari ikintu kigusaba kwivuganira nayo ukayibwirira mu ruhande rumwe. Ntago uzambwira ngo wihanye icyaha kuwa mbere, kandi ukuntu rero ari abantu bafite ubwenge bwinshi. Yaturira kwa Mutesi gusambana kuwa mbere, kwa gatandatu akaza kwa Mukaribi katura gusambana. Pastor Mutesi ubwo ari cyazi ko afite umuntu uri mu murongo, ku cyumweru akajya kwa Joel akatura gusambana. Ewe data we, akazengurukamo bakamwatuza. Ese ubwo Pastor Mutesi nawe na Mukaribiya ubundi abantu bose ni ku murongo. Umuntu wese ufite abantu afasha gusenga, iyo utagize umwe wambutse burya nawe uguma muri ya puwezero, uguma muri kwa ruziga. Abantu bari imbere gusengera bisaba gusunika, umwe agatera intambwe n'undi agatera indi, nawe ukimuka. Akaba muririmbyi ibya Yesu ni ku murongo. Niba ari ku murongo se ukaburera abantu badakura, wowe urumva udasibiye. Icyo nacyo nari maze iminsi nkibaza, kandi urakoze kukizana. Bivuze ngo rero menyereza umwana inzira, natayimenyera uwo nguwo azava mu murongo ukomeza. Kandi mu bantu ndabwira abantu nabo dufasha gusenga, iyo usenga utimuka udindiza n'ugusengera, niko bimeze. Iyo umwana wiga asibiza na professeur, amanota professeur yari kubona muri ya promotion yo gutsinda kw'abanyeshuri, ujya professeur arayabura. Niyo mpamvu rero abantu bose bahora bahamagara ati sengera banumve n'impuguro zaba basifasha gusenga. Ugusengera niba gusengera gusa atanaguhugura, nawe urumva yuko ntaho muzagerana, kuko hari ikintu ushobora guhuguramwo umuntu agahita akuramo igisubizo utiriwe umusengera. Imana tugire neza cyane. Rero niyo mpamvu bariya mwebwe mwese muri uwo murongo tumaze kuvuga twese, gerageza gutera intambwe, kuko kumenya gusenga no kwihana neza buri mu nzira iguhesha gusubizwa mu by'Imana yavuganye nawe. None se Pastor Mutesi azahoraho inyuma y'umuntu wabundi? Niba ari ugufasha inyuma yakazaza marura kubwira ati nta mwanya mfite ko gusengera, se nkwitayeho. Ibibazo nanjye ni byinshi, nibyo ahandi twavuze ngo guha umuntu icyo udafite. Aribwo nari ngendeye kuri iri jambo ngo ubuzima bw'ibanga. Umuntu agahisha ko ari umunyantege nke, agahora agaragara nk'umunyembaraga, burya igihe kizagaragara bimenyekane ko ari umunyantege nke. Rero niyo mpamvu nuzuzanyije na pasiteri nareke kurera abajeyi, narere ariko muri discipline, sibyo? Kandi umwana navuze ngo umufata ukuboko ntumuhubanganye. Umuntu aherutse kumamagara rambwira ati ngiye mfite ikibazo, naje hano muri ibi bihugu hari umuntu nkurikiye uri mu Imana, ukorera Imana, uvuga Imana, nkirizwa hano, none nakijijwe nkurikiye uwo muntu ngandandate amfata ukuboko. None ibyo nari mutekerejemo by'agakiza ntabyo nabonye. Mfite umubaro w'ukuntu ndi imfubyi mu mwuka, ndi imfubyi mu nzira y'agakiza, simfite umfata ukuboko, simenya ngo bigenda gutya. Uzanarebe na kera iyo batwigishaga umuhamagaro turi ku nzira y'umubatizo, baradukurikiranaga bakamenya uko urugendo rumeze. Buriya n'abahanuzi benshi badutse harimo ababivanga, nuko hatakiboneka ababyeyi babasha gukurikirana izo mpano. Kera baratureraga kuri gakondo, bakakurera bakamenya ngo hano ugenda uku, wifata uku, iyo bije usenga uku. Ariko iyo nyene udafite umuntu ukurandata nyene uhora muri rwa ruzerero unizengurukaho. Rero ndifuriza umuntu wese turi kumwe muri iki kiganiro ngo ntabwo iminsi yose izahora iguha Pastor Mutesi cyangwa Mukaribiya. Hari igihe izageraho imuhishe kugira ngo Imana ikwigishe, kandi nikwigisha utarumviye impuguro z'uwo mubyeyi uzamera nka Yeremiya bamutumyeho tigenda uyitubarize.
yarangiza azanye amakuru abantu ntibayakurikize bakagwa mu kaga. Rero impuguro z'umubyeyi ukurandase urimo kugusengera uzikurikirane. Icya kabiri, irinde nawe kumudindiza uhora watura icyaha kuwa mbere kuwa gatanu ariko ucyaturira pasiteri hejo nundi bujya si byiza, n'Imana irababara. Gusa umugisha tugira n'umugisha wo kumenya amakuru y'umuntu dusengera. Burya ujya ukunda kubaza Imana, ariko uyu muntu usengera umubona ute Mana umufata uti Mana nge nawe mu rugendo ibyo mubwira arabyumva ntabyumva. Uzi ko hari igihe Imana ikubwira ati uyu mwimukeho, ukamwimukaho muri siransi akagira ngo waramwanze kandi ari Imana yamugukuyeho kubera icyo ari gutuma udindira. Buriya niyo mpamvu kubana n'Imana umenya amakuru menshi. Ndifuriza umuntu wese kumenya kwivugira imbere y'Imana, kuko umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri, na Yesu yasohotse yiyikorereye umusaraba. Nawe rero wikorere, nubona abagufasha ariko ntabwo bazawukugera nayo. Imana iduhana umugisha. hari ikintu ushyiraho mbere y'uko ngewe icyo nashyiraho aba bantu kuno dusengera abantu, basaba umuntu wese ufite impano yo gusengera abantu kugira ngo ajye asenga nawe ku giti cye, kugira ngo Imana rimwe na rimwe imuhindurire n'imibereho. Kuko igihe cyose usengera abantu ubategerejemo indamu, hari igihe biba ngombwa ntuvuga icyo Imana ivuze ukavuga ikindi ivuze. Uko ni ukuri. Ukavuga uti nubwo musengera ibi bintu by'Imana inyeretse nimbivuga ntabwo yongera kumpa ya mayero, irata yongera kumpa ya mapawundi n'aya madolari, Uwiteka we uri hano wa muceri minerivare y'umwana iri burangire hamwatuze karangira uvuze iby'indi ivuze by'Imana ivuze ukabishyira hirya kuko byagusonzesha. Nkaba rero nsaba umuntu wese usengera abantu uzanyumva gusaba Imana kugira ngo ikwereka n'andi hari amahema tubohereyo, tugire ubundi buzima bw'ibanga bo dusengera batazi. Ntabwo agomba kumenya ahantu kuri byo kurya ibyo kunywa iby'iki, kuko namenya ko ubuzima bwawe buri mu biganza bye azasigara gukomesha ingoma. Hagomba kubaho n'ukuri Imana idushireho ikindi kintu, ubundi budahangarwa n'ubundi bushobozi, kuko nta nubwo namuveba nanjye mbona ndi buvuga ikintu Dariana akabwirirwa ushobora kugikwepa umwana wanjye akarya. Rero Imana iduhe ubundi bushobozi. Ikindi nabwira none abantu nabo basengesha, Yesu yaraje. Yesu yaraje kandi ibintu byose yabihinduye bishya. Ntitukirindushye, ntitukirirwa twiruka inyuma y'inuma zinungura, ntitukiri iki ni papa. Muri Yesu twarababariwe, ntago tukiri abantu b'indushyi birirwa birukanka inyuma y'imbabazi. Turazifite ubu ngubu ziribunza. Maze no kubwira abantu ngewe ko Imana itazahora abantu ko bakoze ibyaha. Ikintu gikomeye izabahora ko banze imbabazi. Kuko ijambo riravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga umwana wayo kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ijambo ry'Imana niryo ritugaragariza yuko ngo icyo akora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ni ukuvuga ngo rero Yesu yaraje, mureke kuba indushyi, ureke kumva ko hari n'ukuntu natwe dusengera abantu, ni ukuri penda basengera nabo barimo baranyumva. Twihindura ibitangaza, ugahita ufata umuntu ukamanipira ukuntu ukamwereka ko ataguhamagaye atari buryame, atari burya atagira, ugasanga ubuzima bw'umuntu bwose yabushyize muri wowe. Ni ukuri uwabunshyizemo ntago muveba, kubunyizereramo nta kibazo, ariko ndihugura mpugurana bagenzi banjye. Allo bite kutamvugisha, ugasanga neza namudushyizeho iterabwoba, udufaranga arampa ntabyo akora atambwiye, n'amahirwe ndayamubuza. Biriya bintu rimwe na rimwe bibyara ingaruka yo kuba umuntu ageze mu kintu agatangira kubreminga Imana
akavuga ngo Imana yarampemukiye yampaye umugabo irampemukira yampaye urugo aka kazi ni Imana kandi si Imana ni Mutesi wabivuze kubera ko yaramaze kukugeza ku rwego atakivuga iby'Imana ariko urumva umuhanuzi yahemukiye Imana uzi ko yayiteranyije n'abantu kuko jewe nkunda kuvuga ibintu byambaye ubuzima bwanjye nigeze kubishyira mu bahanuzi cyane bukeye rwose ibintu bimbaho kubera kubizereramo cyane nkura n'ikibazo gikomeye nkajya nirirwa mbwira Imana ngo warampemukiye njya ahantu imbere Imana avuga nti ibi n'ibi wampaye irambwira ati wimbeshyera ntabyo naguhaye vuga ko ari wowe wabyihaye unavuga ko ari runaka wabiguhaye ariko njye Uwiteka ndera mpita nihanagura urumva rero nabyo abantu dusengera abantu tugerageze kutabereka ko batavuganye natwe batagira gutya urumva tugerageze kubereka yuko ari abana b'Imana kandi kuba Imana inyuramo ikavugana nawe ntabwo ari ikidasanzwe Joe kankubwire buri igikomeye ntabwo ari ukuba njyewe Mutesi nkorera Imana mvuga ibintu Imana imbwiye ahubwo igikomeye ni ukuba Imana yemera kunkoresha kuba Imana yemera kunkoreramo ikamvugiramo kuko yakwimika igakora no muri Joel rero abantu bakomeretse kubera ibintu babwiwe n'inda babwiwe n'amarangamutima y'abantu ndababwiye ngo mwihangane iyo Imana ivuze ikintu iragiherekeza kandi irakirwanirira ibintu byose bitubatswe n'Imana byubatswe n'amarangamutima birasenyuka kandi bigasenyukana n'imitima y'abantu hari umuhanuzi yetse kunyohereza record umuntu umuhanuzi yari ngo yamwohereje record amubwira yuko ngo Imana ngo imuhamagara umuhamagaro yamuhamagaye ngo nuko umuntu nta muntu ngo yemerewe gusengera ngo atabanje kumuha amafaranga ngo gutanga ituro uwo muntu bari gusa n'abaharira baba badiskita none se ko ituro ritangwa ari iry'ishimwe none kubo niho tukimenya rugiye gutangira kunsengera ati none se ko ari kumuhamagaro wanje n'Imana nyine uri Imana yambujiranye yanangiriza ngo sinzagira umuntu nsengera cyangwa nyine ngira ikintu mbese mu presenta ku Mana atabanje kumpa amafaranga aturagira ngo mbigenze gute Yesu nkabane kuyu muntu uri kubeshyera Imana gutya koko uretse kuvuga ko ayibeshyera ku buryo se koko Imana yahamagara umuntu umamagara umeze gute Apotre Mutabazi yigeze yigisha imbaraga eshanu zikorera ku bitugu by'abakozi b'Imana avuga ku mwuka w'ubuhanuzi kugira ngo wakire niba abantu biringira abahanuzi reka mite mbivuga kugira ngo wakire ikintu gituruka mu muhanuzi nuko wemera gukora ibyo akubwira none se umugabo umwe niyagiye ngo bamusengera ati jya kwibira ariko saho mvuye ni hari abana na papa none se wose nari kwibira kucyanyohereje ntabwo atari ko kwagusabye n'icyoroheje igikomeye cyo ni wari kugikora haragenda ribira rero rimwe na rimwe abantu biteza ibibazo wowe ugiye kureba umuhanuzi arakubwira ati giye mu muhamagaro wanjye nta muntu ujya asengera atamaha ituro nuko yubatse ibintu bye kandi nunayamuhana uzavuga ko ari umwesikoro ko ntiyagukuye mu mutwe ariko pastor wenda utararengaho ntabwo njyewe bimubwira sinari impari ndanemera ko yanabivuga ntabwo none se mu ijambo ry'Imana ntawe Imana yabwiye ngo najye kurongora umugore w'indaya najye gucyura maraya none se wavuga ute ko Imana ishuka umuntu ngo ajye kurongora maraya none se maraya akamuzana akongera akamucika akasubira kuraya Imana ikavuga iti subira ujye kumucyura maraya ni ukuvuga ngo rero ibintu ntuzabugembe n'abavuze ngo ibintu byamukama bibuzabuze ariko se uburyo ngo abatabizi bimaze kubarwaza umutwe Jowe ibintu by'Imana birabuzabuza byo bigendamo gakeya nyine ubundi nanjye bigendamo gake tugiye mu buryo bw'ibyanditswe ntabwo ari ihame ko umuntu wese ugiye kugusengera ugira icyo umuha ariko na kera kose kujya kureba umuntu w'Imana batwaraga amaturo kujya kureba umuntu w'Imana wagenda gufite ikintu kiri umuntu w'Imana sibyo kuko nge maze kubona impamvu dusaba amafaranga nuko abantu bayatwimye kandi tuzi ko aribo badutunze ukaba rero wakwishyiraho ikintu ukavuga uti jewe kimeze nk'iterabwoba kubera ko wa muntu atinya Imana ukavuga uti jewe utayampaye se ijya musengera cyokora jewe wa mugare navuga ngo ni njye wivuze si Imana ibivuze kandi wayampa sibyo umuntu rakagishyiraho none cyokora nawe niba uzi kugiye kureba Joel 2 3 4 5 Joel umwana we ntabwo yiga ngo arihe Bibiliya ku ishuri inzabamo ntabwo ariho Matayo na Mariko na Luka na Yohana sibyo
ikindi ibiryo ateka ntabwo ateka itangiriro kuva barewe kubara nawe waba umuntu ugashyira mu bumuntu ukumva ko wa muntu ugusengera afite icyo udafite nawe ufite icyo adafite sibyo ukavuga uti nagiriwe ubuntu bwo kuba mfite amafaranga nkora kangire neza umukozi w'Imana wanabikora n'utari umukozi w'Imana ariko ntimutume tubatekera imitwe ngo tubabeshye kandi muri twarimo impano y'Imana nasaba abakozi b'Imana rwose none se uvuga yuko abahanuzi cyangwa abantu batekera imitwe abantu babiterwa nuko abantu nabo hari ibyo batibwiriza gukora hari abantu batibwiriza gukora abantu bakiga imico strategy zo kubakora mu mifuka akakubwira ati jewe tireba abantu bose nshumye uko bangana kugeza iyi saha urusengero ntirwishyuye wabankoreye mu mufuka urumva kuko bagahita bakubita marigonda hariya tambisaka miliyoni 3 zikabavamo kandi njyewe inama nagira bari abantu ibintu byose utanze ubihaswe ntago bigira umugisha nk'ikintu wibwirije gutanga wowe ubwawe ijambo ry'Imana rivuga ku maturo rivuga ku ituro umuntu yatangaga bihaswe abibwiwe n'umutima we apana kubibwirwa n'umuhanuzi umuhanuzi no kugera ku rwego gusaba amafaranga harimo ibintu byinshi nshobora kumunenga ariko nawe nshobora kukunenga bose ko ari babiri nabanenga nta numwe nareka kunenga rwose niba Imana yaraguhaye umenye ko yaguhaye ariyo yamwimye nawe yamuhaye impano nawe yamuhaye icyo udafite rwose kandi ntabwo ari ukugura ariko n'ubu umuntu ko watanga ituro waritanga gusa gushyiraho igiciro ntacyo mvuze ntabwo Uwiteka ntabwo arabimbwira ibyo bintu ntabwo kugira ngo tutazarutanga twaka amafaranga umuntu abura ibitotsi bugacya akakohereza amafaranga si uko batayama kandi ntawe mba nayasabye nabikubwira nk'uko nabibwira undi wese kugira mvuge ngewe Mutesi Pasiteri nkakubwira ngo ufite ikibazo iki n'iki ntaba nsebeje Imana nkorera ifite ububasha bwo kugukora mu mufuka ikagukora ku mutima bugacyo ukambwira ngo nimero y'irangamuntu ni iyihe nimero yo kuri mobile money yawe ni iyihe rwose Uwiteka arabishoboye kandi ajya binkorera ngiye nuko nkora nuko mbibana n'Imana kubijyanye n'amaturo Imana iguha umugisha Joy asante sana Mukaribi ndabizi ko ufite ibintu ushaka kuvuga ariko reka tutaruke tutarataruka ndaje ntacyo urabivugira rimwe uhita utubwira kuri ya nzara yindi tuze tukaya tugane no ku musozo tutarataruka Pasiteri Mutesi ikintu avuze abantu babiri baruzuzanya abantu bose ntabwo ari abaganga abantu bose si abacuruzi igihugu cyose ntabwo kigizwe n'abavugabutumwa siko bimeze buri wese muri departement akoreramo agira umukiriya we siko bimeze kandi njyewe ninjiye mu ijambo mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 10 Yesu atuma abigishwa 70 yarababwiye ngo nimugende ntago ndi buri so nimugire umva Pastor Mutesi Mukaribiya mpagurutse mfite ikanzimu nkazi wawe mpagaze mu ijambo ibindi wabinyandika mageze niko Bibiliya ivuga ngo umukozi yagezeyo ngo amaze gukora akazi akwiriye ibihembo rero niba umuntu arangije akazi ke ntabone igihembo ashobora gutaha ntagire n'ikibazo ariko wowe yaje iwawe Imana igusigaraho iri jambo rihita riromarika imbere yawe buriya ntitwiyorohereze ari twe abakozi b'Imana namwe dufashije muri uwo murimo iri jambo twese rizaca imbere yawe Imana izavuga ati mwana wanjye nibyo koko waragiye ukora ibyo nagutegetse none wowe yaje kureba ko namubwiye ko agomba kuza n'ikanzu imwe nta mvumba nta biki kandi noneho burya iyo akunkumuye umukungugu burya nta mugisha winjira iwawe iri jambo tubaye turisomye tukaryumva nongere ngaruke igituma aba bantu banga kugira icyo bakorera abandi uwa mbere ashobora gutambuka agahita asiba inzira zose ngabo umwe akagira gute agatukisha bose hanyuma ndongera ngaruke ku kintu Pastor yavuze ikintu bita kugira ubumuntu umuntu ukibasha gutekereza ku mukozi w'Imana utamusabye uwo muntu afite ubumuntu kandi aho hantu kuri iyo tere ashobora kuhakura ubugingo
umugisha n'ubugingo ni ibintu biva kuri tera, ntabwo ari ibintu bitoragurwa mu masengero. Igihe cyose umukozi w'Imana avuze ngo Imana iguha umugisha, bujya ni ukuri, umugisha uragukurikirana. Ariko tunitonde, wowe uhawe uheshejwe umugisha, wowe uhesheje umugisha, ubanza urebe ikintu wateruye mu maboko yawe ukagiha Pastor Mutesi, urebe ko wagitanganye ineza, umutima utaguhata, cyangwa se ubanza urebe yuko wagitanganye umutima w'urukundo. Nubikora ufite icyaha, umugisha pasiteri ari bugusabire ntaho uri bufate, kuko hari icyaha. Ariyo mpamvu abantu benshi imigisha basabiwe n'abakozi b'Imana, ndashaka gukura abantu mugira iranga, imigisha abakozi b'Imana basabiye abantu kubw'ineza babonye hari itarashyika ku bantu, kubera aho imigisha yagafashe hafashe ibyaha. Icyo gihe uwo mugisha ureremba mu kirere. Ni kimwe n'umuntu ukora imirimo amazina yatanditse mu gitabo cy'ubugingo. Iyo mirimo yandikwa mushumba. Ubundi haba ibitabo bibiri mu ijuru, habaho ibitabo bibiri gusa, n'igitabo cy'ubugingo n'igitabo cy'imirimo. Kandi umuntu imyamagara ibiri duhamagarwa, umuhamagaro wa mbere no kuva mu byaha, wa kabiri no kujya mu kazi. Ntabwo rero umuntu yamagarwa umuhamagaro wa kabiri atarahamagawe wa mbere. Ubwo biba ngombwa ko abanza akajya kwiyandikisha mu gitabo cy'ubugingo, yarangiza agakora n'imirimo, ubundi agakiza n'ubuntu, twakijwe ku bw'ubuntu, ariko kugororerwa n'imirimo ni kubw'ibyo twakoze. Imana iguha umugisha. Niyo mpamvu nkangurira abantu bose batwumva, umugisha ntabwo ari ibintu tuvugisha amagambo. Burya ushobora kunyaturaho umugisha nuzuye ibyaha, mwanya w'umugisha bikamviramo umuvumo, ari njye ubigizemo uruhare. Kandi wowe cyangwa wagize gute wakirangije, nta nubwo Imana yakurenganya, kuko we icyo utegetswe ni uguhesha umugisha kubw'ineza yaje. Ndimo mbwira n'abantu banyumva, nujya gukora igikorwa cy'urukundo jya ubanza upfukama, wiyeze, wiboneze, ugikora ufite umutima utunganye. Umuntu aherutse kunyorereza 20,000, arindira ko mubwira ngo Imana iguha umugisha, Mukaribiya araheba. Ngewe ngira uko ngenda n'iyi Imana itazamvuturamo kabiri. Arambwira ati se Mukaribiya kutampesheje umugisha, ni ntawe uhari. None se kuki umbwiye ngo ntawe uhari? Imana imbwiye kejo watonganye n'umugore, saba umugore wawe imbabazi, nanjye ngusabira umugisha. Aravuga ati ni ukuri, icyo uvuze nicyo. Ndangije ndamani ngaho nsobanurira atari amarangamutima. Iyo nkiwugusabira ejo ukabona inyatsi, wari kuvuga ngo Mukaribiya yagusabiye umugisha. Bantu mudukurikiye muzadukureho urubanza. Iyo mutugiriye neza jya ucunga umugisha tugiye kwatura, kuri buwubone cyangwa kuri bugufateho. Niyo mpamvu buriya naburira abantu bose bakoze imirimo myiza bayikorera ku cyaha, iyo biyajeje kubw'igitonyanga cy'amaraso, na ya mirimo Imana irayeza ikayiha agaciro. Hanyuma rero nkuko umushumba yabivuze, mu by'ukuri iminsi yose niba usengeye umuntu, hari umuntu wahamagawe n'Imana. Ubundi twese twahamagariwe muri Edeni mu buzima bwiza bw'Imana, ariko iyo ukoreye hanze ya Edeni icyo umubiri ugutegetse. Ikindi kandi pastor, abantu bashobora kureba ko byavuye ku karago, we wabikuye ku karago, bakavuga ati Pastor Mutesi uvuka kwa Rutera umwaka ntabwo yantungana inzu nziza, atanandusha guhanura, atanandusha no kubwiriza, agashaka inzira zose ayabonamo, ari gupiganwa na Pastor Mutesi. Ntabwo azi ko Pastor Mutesi byanyuze mu murongo w'Imana. Urumva harimo abantu batega vuduka bagahita ni panda teremuka, ntabwo muri kuri uyu mugabo ntibishoboka. None se igihe yatindirije Mutesi barakiza. Ikindi kandi cyangwa kubwira abantu uti mwitonde, aho kugira ngo uzarebere igiti hejuru mu mababi, gishakire mu mizi. Shakira igiti mu mizi, nibwo uzamenya ko izo mbuto ari nziza.
kuko ushobora kukirebera kino giti ni cyiza ntumenye ibibazo cyahuye nabyo. banza umenye ngo iki giti cyaravomerewe cyatewe mu mpeshyi, ese iki giti cyakubiswe imijugujugu n'abantu bangana. wivuga ngo Pastor Mutesi Imana imugiriye neza ngiramuzamuye ngimushyize hejuru, reka nkubwire yasenze urya neza. ngiye mutangira ubuhamya igisenyi duhari nanjye nasaga nabi, urumva ndi kwisengera mbwira Imana ntiwarambwiye ibiriri. Imana ati saba neza, saba neza. nawe Imana iwambwa ati nukuri narakwitegereje mu mutima wawe mbona hari abantu benshi warukora ibivuga mari, ariko hari abavuga ati se kuki ari umushumba yabikuye umva yabivuze mari. bazarwana n'uwangize we ntange nta kibazo mfite. niyo mpamvu igiti wikirebera mu mashorishori yayo jya mu mizi ubaza Imana ngo ubundi Imana uyu muntu kugira ngo abe ari icyo ari cyo, ariko abantu bagira n'amatsiko yo kubaza Imana uwo uriwe batazakwitirana kandi bagukara yagukaranzu ipfundikiye yanga gupfundura kugira ngo badasukamwo amazi. urumva none abantu Imana reka mbigarukira aho ngaho gusa umuntu asabishije izina ry'Imana. reka nkubwire ubundi muri discipline y'umwuka wera, mwuka wera akutakira arakuvugira kandi uko pastor avuze nukuri nibyo. reka nkubwire amafaranga agira amatwi arumva, agira n'amaguru akaza. iyo Imana yaguhaye akazi katarimwe amarangamutima urapfuka mukayahamagara ukabwira Imana nti genda usake mwiriya mifuka umva akavamo. agira amatwi arumva kandi yubanye n'Imana neza muri inshuti. ubundi inshuti yakwimiki pastor, inshuti yakwimikije we yes kigutegurira kado iri surprise. rero ntabwo nagiye kure, ariko nibi ngibi byari bikenewe. ndashaka kubwira umuntu usengera abantu nukuri ko Imana usabishije Imana ubuyibeshyeye, ubuyibeshyeye ivugire ku giti cyawe uvuga ati urashonje, ureke gushyiramo n'Imana kandi wama ndashonje wama kubwiye ko nshonje wama Joe akubwiye ko ushonje wama. ariko pastor hari ikindi njya nibaza, shobora kukubwira ko nshonje pastor tuvugisha ukuri nkakubwira ko nshonje nukuri kandi mu rugo hari akawunga n'ibishyimbo n'idodo, ahubwo yatekereza ko adaherutse inkoko n'ifiriti akakubwira ko ugize gute kashonje. koko tugiye mu buryo bw'umwuka, uwo muntu ufite akawunga n'ibishyimbo na dodo n'umuceri mu nzu akubwiye ngo abasho Imana ireba ibyiherere, uwo muntu ntababeshya imbere y'Imana. biterwa n'icyo yita ibiryo. nkange iyo ntafite isosi mba ntafite ibiryo. burya ushobora kuvuga ati burya rero mu bintu nkeneye isosi ukayivuga mu izina, ariko ntubeshye ko ushonje. vuga ko ukeneye isosi. Imana niba nigeze numva Imana ikubwira ati ukunda ubuzima bwiza izajya ibiguha iyo sosi nize, ariko bwira umuntu ko ushonje isosi, we kumubwira ngo urashonje. numubwira ngo urashonje aratekereza ko ubwo wabuze akawunga, wabuze n'umunyu, wabuze vuga ikintu mu izina rya. erega no kubivuga nibyo bidukururira guteshwa agaciro. bantu birirwa basaba abakozi Imana birirwa basabiriza bagira gute. urumva jewe nabwira bene data banyumva nukuri niba ari Imana dukorera mureke kubwira abantu ibibazo. watwohereje mu kazi azi icyo tugomba kwambara, sibyo Joe? azi urumva nk'uyu mubyeyi narimo mvuga ejo bundi yankoreye surprise rwose, hamwe atari ibintu ariko nagukuriye hanze ndagenda ndamwitaba ikanzu zisakoshi nziza iki, ntabyo namusabye. urabyumva neza kandi na Yesu yaravuze ngaho mudashoboye kugera muhantu arahatugerera. sinkandagira mu Bushinwa, sinkandagira za Dubai na hehe, ariko bajyayo. urumva n'uhari uri muri Canada wambwiye ati nakuguriye imyenda myiza irakugera wite, ngese nkandagirayo. iyo uvuze bagutesha n'agaciro, kuko niba ari Imana dukorera. none se Paulo na bagenzi be igihe bari bavuye Imerita, sibyo? inzoka yamuriye bamwese umwicanyi, amaze gukira akajya gusengera ise wa Piburiya. uzi ko ijambo riravuga ngo baduhe icyubahiro cyinshi, kandi tugiye gutsuka bashyira ibyo twari dukennye byose mu nkuge yacu turakomeza urugendo. kandi bari barabitaye kubera iki? inyanja. nzi neza ko Imana yo mu ijuru wayikoreye koko
uyikorera uri i Kigali ikaguhembera Ikibungo, uyikorera Ikibungo ikaguhembera Igitarama, wajya ahantu bakakwima itike uzigendere, wasengera umuntu nta kibazo, ntabwo twe tugurisha. Iyo dukorera izi ko tugomba kurya, kwambara, kugira gute, kandi igica n'inzira tukaboha n'amahema, tukabaho no mu bundi buryo. Imana irinda abakozi b'Imana kwitesha agaciro bavuga ibyo bakeneye, baha ibyifuzo babahaye ibyifuzo. Ikiganiro cyabaye ikiganiro bakunze Iyobokamana TV. Kubona ababyeyi nk'aba ngaba babavuga butumwa, baba bafite bagage nyinshi kandi n'ibintu byose babigenda bikenewe. Reka ntabwo twasoza twakora conclusion y'ikiganiro tutakoze nyine umwanzuro wo kugaruka kuri introduction yacyo. Kuri introduction twavugaga nubwo twagiye tuzanamo n'ibindi kandi nabyo byari bikenewe cyane ko abantu babyumva, wenda niko Imana iba yabishatse, dore ko tuba turi kuyobokamana TV, burya barabanga bayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Hari igihe nkora nk'ikiganiro kikarenga kugikora professionnellement nkagikora spirituellement, ikiro ndabona nacyo cyabaye spirituellement kabisa. Nimundenganye abantu b'Iyobokamana TV. Tubwire ya nzara yindi yasigaye, yitubwire gatoya tuje tugana ku musozo. Reka tugaruke kuri iyo nzara. Narindi mo ndavuga ngo keshi maguruka Imana yampaye uburenganzira. Iyi nzara ya gatatu iri hagati y'umugabo n'umugore bashakanye, Imana yavuze, uretse no kuba Imana yavuze, data na mama hari muri ya mihango ya kera, abantu badafite insengero, batavuga iby'umwuka kandi babanye neza birakunda. Na bugingo n'ubu ngubu hari imico myinshi myiza umwana akura ku mubyeyi. Impamvu ndagira ngo mbabwire ngo ubundi kera umuco wa Kinyarwanda ba nyirasenge w'abana nibo bafataga icyicaro bakajya mu nganzo bagahugura abana bagiye kubaka ingo. Iyi nzara rero ibyo abanyirasenge batagikora mwuka barasigaye byikorera, kandi iyi Imana yiyiziye ibintu byose irabivuga kugira ngo hatazagira uwugirana urubanza nawe. Iyi nzara ya gatatu, inzara y'ibiryo, inzara y'umwuka, n'inzara iza hagati y'umugabo n'umugore, n'urukundo ruri hagati y'abantu babiri bashakanye. Aba bantu Imana ivuga ko bashakanye bakundanye basenze Imana. Umukobwa urambagijwe cyangwa se umukobwa usengeye urugo, asengera urugo kugira ngo aze abere igisubizo umugabo. N'umugabo nawe atereta umukobwa kugira ngo aze abere igisubizo umukobwa. Rero icyaha bakoze batarambara impeta kiba ari umuvumo w'urugo bagiye kwinjira imbere y'Imana. Icyo navuga mu Kinyarwanda cyiza cyangwa se mu mvugo navuzemo inzara. Inzara ni ukuba umugore ubyemerewe n'amategeko n'Imana ashobora kwanga kubonana n'umugabo we, cyangwa se umugabo akanga kubonana n'umugore we Imana ibyemera. Naho shaka kuvuga rero ahangaha Imana ihavuga iki? Ahangaha Imana ibanza kugaya umuntu wese wirengagije gukemurira umugabo we ikibazo cy'inzara yo mu buriri, kandi Imana yaramuhereye uburenganzira. Ubwo yavuze umugabo n'umugore nyine biterwa n'uruhande. Umugore nawe Imana iramugaya kuba atumviye umugabo we ngakemura ikibazo cyo mu rugo. N'umugabo nawe nuko mbese byose ni vice versa, kandi ni umuntu. Ubwo umuntu umwe iyo umwe agwaye n'undi abarwaye, iyo umwe ari muzima n'undi ari muzima. Hanyuma rero ahangaha wa mugabo w'unyumva, nawe wa mugore w'unyumva, nawe mugeni wavuye mu rukiko, nawe wenda kujyayo, nawe nawe utanga ibyifuzo byo kubaka urugo, iki kintu cyumve neza. Ejo Imana itazakiguhanira ukagira ngo ntiyakivugiye kumugaragara. Bwa mbere umukobwa ukora imibonano mpuzabitsina akiri umukobwa, icyo bakita icyaha cy'ubusambanyi. Icyo ngicyo ni ikizira imbere y'Imana. Inzara bayita irari. Iryo rari wagize ukarindwa mu cyaha cy'ubusambanyi, Imana ubu yihemukiye. Bwa mbere ubuciye umubano hagati yawe n'Imana. Iki ni ikiganiro cy'umuryango turimo.
mu buzima bw'umwuka. ndabyumva. Kabiri, wa musore we ureba umukobwa ukamwifuza, Imana itarakugenera uburenganzira bwo kumubona byemewe n'amategeko ngo bihabwe n'umuryango, uzamenye ko uciye umubano hagati yawe n'Imana. Ni nk'umubyeyi wasuzuguye umwana kugira ngo, cyangwa se nk'umwana wasuzuguye umubyeyi. Uyu mwana kugira ngo agire icyo asaba umubyeyi abanza imbabazi, kandi iyo amaje gusaba imbabazi abanza kurura umutima w'umubyeyi. Ahangaha Imana yambwiye ko mbwira umuntu wese usanga umukozi w'Imana akamwaturira icyaha cy'ubusambanyi agahita amubwira ati nsengera akazi, burya ubusuzuguye Imana. Ngo ntabwo wabwira umubyeyi ngo mbabarire, ngo uhite umubwira ati ariko ngurira n'imodoka, ntabwo bishoboka. Icyambere umutima w'umubyeyi ntabwo urururuka, ugomba kugira ibimenyetso bigaragaza ko umubyeyi agomba kukugirira icyizere. Wa musore we unyumva wenda kurushinga, nawe wagikoze waravuye mu rukiko ukavuga ngo yamaze kuba uwawe, icyo cyaha upfukame ucihane. Nawe wabikoreye kuri telefone, nawe utanga amafoto y'umubiri wawe wo hasi ukawufotora ukayoherereza umukobwa ati arampa 5, arampa 10, ndagira ngo ngutangarize aya makuru ngo urimo uraca umubano hagati yawe n'Imana wabirangije. Nawe usomanirana kuri telefone, ayo mafoto Imana yarabirebye irababara. Umubyeyi wawe ukubyara ntabyo azi, kandi waravuga ubutumwa kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatanu, tuno kuwa kane no kuwa gatanu. Kandi Uwiteka yigeze abwira Dawidi ngo umutima wanjye uzakunezererwa, ariko abana bawe nibancumuraho nzabakubita, nzabahana. Imana niguhana abantu ntibazavuge ngo iswe yavuze ubutumwa yagize gute. Izaguhana itaguhanye kubw'uko ishaka kukugirira nabi, kugukebura. Ariko sinkubwiye ngo utume Imana iguhana ngo nasukubyara ukorera Imana bimenye, ihane hakiri kare. Kuko Imana yambwiye ko abana bose bahishe ibizira byabo, ababyeyi batangira ubuhamya ntibemere ibyo abavuga butumwa bababwiye, Imana ije kubashyira ku karubanda kugira ngo umenye umwana ubana nawe mu rugo uwariwe, ukunda ufata igihe cyo kwicaza abana bawe. Izi ni ingaruka Imana igahira ababyeyi, umugabo n'umugore. Umugabo akavuga eka abakobwa n'abanyina, ntabwo ariko Imana ibishaka. Uyu igitsure cy'umugabo ku mwana wo mu rugo nicyo gifite intego mu rugo, na nyina agashyiraho n'akandi. Ariko niba mama hano umukobwa we isatire kare azagira ijya nzara yumve nawe agatima kari kureharika, yumva agatima. Ariko nubicaza ukababwiza ukuri, ese mawe ko muri primaire basigaye babyigisha, ababyeyi bakanga batari kubisobanurira abana babo. Abarimu hariho systeme yo gukuza umwana afite ubumuntu bw'ukazifata, iki ni kibi, no muri maternelle barabivuga. Iki ni mwana ugikoze ni icyaha. Ugasanga ati mama mwarimu yatubwiye ngo umukobwa ujyamanye n'umuhungu Imana ivuga ko ari icyaha. None se education y'ababyeyi bayikuyeho, bahita bagira gute? Barayijugunya. Nabubatse ingo siko bimeze. Iyo education ihoraho. Umugabo niba kubwiye ngo sheri ni sheri nye, cyambere umugabo mu rugo ni umwugariro, kabiri ni umushyitsi uhoraho. Umugabo ni umushyitsi uhoraho gute? None se si umutware w'urugo? None se umutware w'urugo si umushyitsi? Iyo aje agasuhuza mwaramutse mwiriwe, sahora mu kazi ka buri munsi, ahora mu kazi ka buri munsi. Wimufata ubundi mu buryo bw'umwuka, wifata umugabo nk'umuntu umenyerewe mw'urwo rugo, mufate nk'umushyitsi uhoraho, kandi umushyitsi aruba nyine nk'umuntu ugomba guhora ukorera udushya, uhindurira ibintu, uko niko kuri wakira buri munsi. Pasiteri arabizi, rega Imana yagiye ibivuga duhari, ariko mwabaye muto. Hanyuma wa mugabo we unyumva,
muntege amatwi buri wese akuremo mesaje yiwe, uwihana yihane, utihana rero ni akazi ke, ubundi igikenya nticyumviho. kandi amatwi ari mu rupfu ntabwo yayumva, ariko amatwi ari mu bugingo arumva. Imana itugire neza cyane. Imana ijya kukurebera mu ndorerwamo yuko wa mugore we kuwa mbere umugabo aguhahira, kuwa kabiri akaguhahira, kuwa gatatu akaguhahira, yamaze inzara y'umubiri n'iy'umwuka, yagusengeye yiriwe mu masengesho, aratashye arakubwira ati sheri ndumva ngukeneye. Hajya ubwo aje adashonje se? Haje ashonje, showe inzara iramwishe. Ibyo wamugaburira byose utarashyiraho igihuza umuryango, ntabwo uri bumenye ikiri mu isakoshi, nta nubwo uri bumenye ikiri mu ikofu. Kandi umugore mwiza iyo amaze gutanga inzara ikiza umuryango, ikubaka umuryango amaze kuyikemura, umugabo aramubwira ati yajya mwari rasakoshi nka kiriya gikapu harimo igitenge, hariya mu mufuka w'ikositime sheri harimo amadolari 200, ejo uzajye ku isoko kugura icyo ushaka. Uranyumvise? Imana iragaye umugore wabisengeye akajya mu butayu. Imana abahanuza ati ati urugo rwiza umugabo mwiza w'icyitegererezo, urugo rwiza umugabo mwiza urya amafiriti kuva kwa mbere kugera ku cyumweru, ibisorori byiza 6. Abagabo bakunda indyo nziza, kandi ntabwo ari ibintu byinshi, ahubwo igisorori kirenze kimwe, kandi mujye mugitegura kuko ni ingirakamaro, sibyo? Hanyuma ikindi cya kabiri, ni warangiza akakubwira ati mvuye mu kazi ariko wateguye ku meza gacyayi nibyo, ariko nje ngusonzeye, nje ngufitiye icyaka. Urumva? Kandi umva nta bintu byinshi, aje gufitiye icyaka nyine, aje gusonzeye. Kumubwira ngo uvuye mu yibiri mu yitatu urananiwe, ubundi bajya bavuga ngo bavuga butumwa nitwubaka ngo barabeshye, kire kutararusengeye, kire kutararubonye uvunitse. Reka abantu babaye bate batabizi bicwa no kutabimenya. Urarwubaka se gusa, kandi igihuza umuryango ni inzara yo mu buriri. Burya n'abagore baba bazifite. Umugore ikibi cye ntavuga, ategereza ko bamubwira, ategereza ko bagira gute bamubwira, ariko bujya si byiza. Abagabo nabo bafite ubwenge, bweta ariko uyu mugore nazanye udashobora kwibwiriza, ndabigenza ute? Umugore agasigara avuga ati ariko Mana uyu mugabo kagiye nta kintu amariye koko, uyu mugabo ko nta kintu ambwiye. Kandi n'umugabo byari bimurimo, ahubwo yavuze ati reka mbanze ndebe capacité intellectuelle y'uyu mugore. Yarasomye afite licence, bachelor's na doctorat arayifite, ariko kugira ibyo udashobora kubaka urugo indani, igihuza umuryango. Umugabo umubabara akawushira n'umugore. Reka nkubwire, iyo umaze kurangiza igihuza umuryango, umugabo akubwira n'icyo atakubwiye ku cyumweru. Yewe aricara kaguterera story akakuganiriza, kandi aho hantu Imana irahari. Kankubwire pastor, mu gihuza umuryango iyo mwinjiyemo mwese muri mu mavuta y'Imana, uzakurura umwana uvutse muri ubwo buryo abahenze, aba ari umwana ushimishije cyane, aba ari umwana mwiza. Noneho rero akubwire ubyange, wikakaze, witarakase, icyambere Imana ikubonye ko uyibabaje. Imana ikubonye ko uyibabaje, kandi urabyemerewe. Umwana uri buvuke muri ubwo buryo bw'uko habaye negociation, ibintu byanze, ibintu byabaye, ibintu n'ibiki n'ibindi, uwo mwana uvutse muri ubwo buryo, urumva wazavuka yishimye? Abantu nibiha bakubite hasi tubwize Imana ukuri, kandi Imana ikavuga ahantu ninjira nkaremamo umuntu wowe uhasuzugura nkana. Ahantu Imana yinjira ikavuga ngo ndemyemo umuntu muri iki gikorwa gihujije umuryango, abantu bo barahasuzuguye. Ngewe simbyumva, ndananiwe, mvuye mu kazi ibiki, kandi Imana iravuga ngo umugore gandukira umugabo. Nawe mugabo kunda umugore wawe. Iyo ukunda umuntu umuhikiza,
ariko ndagira ngo nguhe ubu butumwa buvuga ngo ahantu Imana yinjira nawe wicara uhatekerezeho atari bimwe by'amarangamutima. Umugabo bikarinda asohoka mu rugo akajya gusuhukira epfiriya kwa ba nyirabyatsi, ari wowe ubiteye, agasohoka akajya kurira intica ntikize kwa runaka umwinyi ibiryo. Ejo numenya yuko uwo mugabo yaguciye inyuma ari wowe nawe uzaba ufite icyano. Niko Imana ibaza umuntu wese. Nyirabayazana ninde watumye uwo mugabo agira umutima yakubwiye ati ndashonje, umuzanaho impamvu kandi kwihangana ntari bubishobore. Agomba nyine nuko bimeze, inzara nyene igutera kuraba ukaraba, urukonda rukaza, itapfu rikaza, ari inzara. Mujye mubona no mu nzara y'umubiri abantu basenga iminsi 3 n'itanu 7 rwose utarabimenyera, urukapfu ruraza kubera inzara. None niba umugabo mwashakanye Imana yaguhereye uburenganzira kumubera igisubizo cya misi yose, iki kintu kaba utagikoze gihuza umuryango, agasohoka akagikemukirira hanze, ukanamenya ko n'icyo kintu cyabaye. Imana rero iduhana umugisha muri iki kiganiro cy'umuryango. Mugabo wubatse urugo, kontrola iby'urugo rwawe, niwarangiza icyo Imana igusaba ugikore. Niba utagikoze kirakomeza kukubera icyaha, kikubera inzitizi y'umugisha w'urugo rwawe. Nawe mubyeyi gerageza mumarana inzara y'igihuza umuryango mu rugo. Nimurangiza Imana izabarebe ibishimire. Mwicare mutekereze ngo ahantu Imana yinjira ikarema umuntu nkwiye kuhubaha gute, nakahe gaciro hakwiye, nkwiye kuhafata gute n'uwo tubanye. Nawe mukobwa wenda kurushinga ugenda icyo ukizi, nawe musore utekereza kubaka urugo ugenda icyo ukizi, nawe warwubatse wisuzume, ucira bugufi umugabo wawe, umenye icyatumye ingaruka z'urugo zikushyikaho, kandi Imana yari yaravuganye nawe kugira ngo ikubakire urugo rwiza. Abishyize hamwe nta kibananira, kandi iyo abantu bicaye bagasasa inzobe bakabwizanya ukuri, amahoro mu rugo, amahoro mu muryango aragaruka. Imana iduhana umugisha. Bakunzi b'Iyobokamana TV, mwabyumvishe, iki ni ikiganiro cyiza cyane cy'umuryango ndetse n'ibindi byose twagiye tuganiraho, ariko ntabwo twagisoza tutagiheresekesheje isengesho kugira ngo baje batanga imyanzuro cyane cyane mu byo bagiye bavuga nyuma. Reka Pastor Mutesi dushyira imbere y'Imana ko abantu bazagikurikira, ariko mbere yuko dushyira imbere y'Imana, hari uwashaka wenda kugira umwe muri aba yabaza bitewe n'ibyo twaganiriye byinshi, dore yuko ubundi biganiro turabisubika ntitujya tubiragiza. Nk'iyi topic ni ndende cyane, izi nzara bazinjiramo bakazicukumuramo ibintu byinshi, ariko byanze bikunze ubwirwa we abayumviye. Muratanga nimero za telefone, ubundi Pastor Mutesi dushyira imbere y'Imana nuko duhite tugana ku musozo. Imana ibaha umugisha. Ku Iyobokamana TV ndahamya ko nimero zacu ziriho, ariko kubahingukira kuri iki kiganiro ari bwo bwa mbere, ni Mukaribiya Pasikaziya. WhatsApp yanjye ni 078 77 94 54 9. Imana iduhana umugisha. Nimero yanjye ni 07 88 31 86 88. Imana iduhana umugisha. Tuzagisukura iki kiganiro, taha Mukaribiya azavuge no ku nzara yisha abagore, ko nabo barahari kandi barahari. Nuko bavuze abagabo cyane, bavugiye abagabo cyane, ndashaka kuzavugira n'abagore. Aba mama ndabakunda nanjye ndiwe, abo barahari kandi bayifite, kandi buryo umugore we ntazi no kwihengeka hepfira ngo asabe, nagabize ntabyo ashoboye, kuko bapfa cyane kuruta abagabo bo bazi kwivugira ngo ni mume. Nyine Imana yahereye ruhande, ubwo butayizakuri, kandi umugabo ni uza mbere. Ubwo ngo hazasoza umugore, undi zitukwamo nkuru. Okay. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye, umubyeyi wacu turagushyira hejuru kubw'ineza n'urukundo byawe, ubereye mwiza bagutegereje bose ndetse n'ubugingo bwo gushaka. Imana ishimwe. Iki kiganiro unyemerere ujyemo ukuremo ikintu cyose kitubaka,
nurangiza utubura icyubaka gito kirimo kigira umumaro mu mitima y'abacyumva. Mu izina rya Yesu Kristo ndatesha agaciro abanzi b'umusaraba bamwe bareba kote negatifu gusa. Mu izina rya Yesu Kristo Uwiteka, umuntu wese wakwitwaza iki kiganiro agasenya ubuzima bw'itorero n'ubw'abakristo n'ubw'abakozi b'Imana ndetse n'ubw'iyobokamana TV, ndagusabye ngo atarabikora amaboko yawe azamusumire. Cyubahiro cyawe gikomeze kubana natwe, ureba agahinda k'uyu muntu wese twavuze, umuhoze mu buryo ugihozamo abantu. Amen. Imbabazi zawe zibane natwe muri byose, tubisabye tubyingingira tubyizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.